Nacyo cyakubabaje. Njye nababaye, ntabwo nishimye. Tubyumve mu buryo bubiri: hari uburyo ijwi riza, hari n'ahantu rikora. Sibyo? Iyo rishorewe n'Imana n'Umwuka Wera, wumva hari ahantu rigeze. Ririmo rirakora. Ijambo ry'Imana iyo ribwirijwe n'umuntu uri mu Mwuka Wera, wumva ribaze, rikinjira, rikagera ahantu, ngo kuko ni inkota icyaye impande zombi. Ntabwo njye nkubwiye ngo gira n'ibintu ubwira byinshi muri comment. Wewe ugenda ufata indirimbo, sibyo, Ibuye ryo Kwizera. 2020. Genda ufate indirimbo Ihema, genda uyiplayinge, nurangiza uplayinge n'iyi ngiyi imazeho isaha, nurangiza unyumvire, urahita ubyumva neza. Ni ukuguta. Genda urye wumve. Ntabwo niriwe nkubwira ngo ibyo mvuze bigwanye, wibigwanya cyangwa se birwanya, ariko ni ibisuperi bibiri, sibyo? Ni inkono ebyiri. Hari inkono batetse kera bagishonje, bagikenye, iteretse hariya mu bisorori kuri MIE no kuri channel yabo ziriho. Hari n'indi nkono batetse ubu ngubu muri Canada, nayo irahiye. Fata louche, ufate isahani warure, ubanze urye ku ya mbere, urye no ku ya kabiri, nanjye unyandikire muri comment ubwire ibiryoshye. Noneho nibahengama mwishyigikira, mubabwire muti Oya, aho mubabwire, murahengamye. Mubabwire. Muhamagare Dorcas, ubwire muti iryo jwi ryawe Iryo jwi ni irya kera. Iyo jipo wambaye ni ntoya, Irimo ongeraho kwega, gatoya. amayeka, Sibyo? Ugaragaza garura, ikariso. Ibyo werekanye birazwi. Dorcas, turashaka kutwereka Kirisito. Oya, mugire nibyo. gute? Tubayobore neza, baduhe nibyo. baduhe show y'umwuka, Kuko bariya- natwe tubarebere. Niba bacyumvira. Niba oya, kumva bariya baracyari bato. Yego, baracyari bato, baracyari batoya. Abantu bataragira imyaka 25. Reka munahuye wanamutsibure. Reka Dorcas, genda uko buriya ntanahura nawe. Reka nkubwire, genda Dorcas duhuye, nta n'umuntu urareba, nafata akanyafu nkamutsibura, nkabwira nti: "Uzi ukuntu wari mwiza, uzi ukuntu tugukunda, urashaka kuduhemukira tu, nta soni?" Nkamutsibura, nkamunyuzaho utunyafu tubiri ku kibuno. Urabona ako gakanzu, urumva ako kajwi ukuntu wakagize, subira nk'uko wari umeze mbere wama ntuza we taruka tu. Nkamutsibura nti Ubundi mu rugo. Wamutsibura nk'uwawe. Nkamutsibura nk'umwana wawe. Ntangana se n'umwana wanjye? Fata iyi ndirimbo ya Vesina na Dorcas, aya majwi yabo basohoye. Hari ntabwo bari basohoye indirimbo, ariko babanze kuririmba indirimbo ntoya ivuga ngo Yanyogeje Ibyaha. Ngo niyo igiye kuzasohoka mu Si minsi byo? Oya, bari indirimbo yo muri cantique babanje kuririmba, iri gutangiza indirimbo. Ariko ruriya ni urugero rw'iyo bazasohora uko izaba imeze. Kuriya bari kuririmba muri Canada, biriya ni byo bishya babikiye abakunzi babo, sibyo? Yifate ugende ujye no kuri channel, ujye hasi urebe Ibuye ryo Kwizera, sibyo? Urebe izindi ndirimbo zabo nyuma y'imyaka 5, zimaze imyaka 6. Oya, ni nziza. Oya, ntabwo sinzi niba ari nziza, njye ibyo simbizi, ariko fata indirimbo yabo y'uyu munsi, ufate n'indirimbo imaze imyaka 6, uplayinga ayo majwi, ubundi uze kumva, uraza kumbwira, nurangiza ushyonyagize. Mbahaye ikaze mwebwe mudukurikiye muri kino kiganiro, wowe uri mu Rwanda nawe utari mu Rwanda, turagushimiye kuba urebye iyi video. Kora like na comment, ubundi ukurikire ikiganiro cyacu. Umeze neza, Byishimo? Yego, turashima, ni amahoro. Ngiye kubona mbona abakobwa bacu, abakobwa beza rwose babita ngo Inyange, mbona bagarutse bavuga ubutumwa bwiza, Vestina na Dorcas. Nka mushumba, ubu butumwa abakobwa bazanye, urabona ari ubutumwa bumeze bute? Ah, njyewe urabizi, sibyo? Yego. Kandi abantu bankurikira kuri Byishimo Official, Umubumbe TV Rwanda, mukore like, ubundi icyifuzo cyawe ucyandike muri comment. Ndagira ngo ngiye nkubwire ikintu kimwe, sibyo? Njyewe ukuri nzakuvuga, kandi ikintu kidakwiriye ndikibona ntabwo nzaceceka, nzakivuga. Sinzigera na rimwe Sibomana mvuga ngo umucyo ni umwijima, sinzigera na rimwe mvuga ngo umwijima ni umucyo. Sibomana nzarinda mpfa, urumva, ntabonye umuntu wambaye ubusa ngo mvuge ngo arambaye. Niyo wantera icyuma, nzapfa nkubwira nti wambaye ubusa. Niko kuri. Kiba kibi. Ikiba kibe, niba unyanga unyange, niba unkunda unkunde, ariko kubera ko Vestina na Dorcas bafite abafana, njye ntabwo ndaza kwegama ngo shyigikire, ngo shyonyagize. Oya, ngenda avuga ukuri. Kandi yabaye nagiraga amahirwe Vestina na Dorcas bakumva iki kiganiro, cyangwa se papa we na mama bababyaye bakabibaruka bakumva iki kiganiro, bakumva ikintu kijya imbere. Ibi ni ukuri. Nabonye roci yabo nshya, post yabo nshya nyuma y'aho bavuye kwa Murindahabe Irene. Ngira ngo ni inkuru imaze amasaha makeya basohoye, aho bari hariya mu gihugu cya Canada, Vancouver, aho Vestina yasanzeyo mukuru we. Ngira ngo ibi narabivuze ejo bundi, barantuka ngo wamubonye ajyayo. Ese ubu ntabwo babonye ko bicaranye mu kiganiro? Ariko niba Nimusure channel nshya. Abantu ko barimo kuvuga ko abana baze mwishyura. Arega reka nze nkubwire. Niwumva urwaye emi, nujya kwa muganga uzasanga ibitaro byuzuye, ibitaro biruzuye kwa muganga, babura n'aho bashyira abarwayi, hari n'aho basezerera batarakira neza kugira ngo ibitanda biboneke. Nugera kwa dogiteri ugenda ususumira, wumva ko ari weho wenyine, ngo ukumva ko ngo barahita bakwita, wagerayo ugasanga abacitse amaguru, abacitse amaboko, ahubwo birangira aho hari n'igihe unakize ukanavuga ati: "Reka babanze bigire imbere." Hari n'igihe urara utavuwe, sibyo? Nubona rero abantu babashyigikira, ntabwo bivuze ko ariko kuri. Kandi nubona abantu babanga, ntabwo biba bivuze ko bujya. Nubona umuntu akunzwe, ntabwo bisobanuye ko ari we wo gukundwa. Nubona umuntu yanzwe, ntabwo bisobanuye ko ari we wo kwangwa. Isi iracuritse, urumva neza? Yego. Isi iracuritse. Bibiliya iravuga ngo na Yesu ubwe yaje mube, ariko abe ntibagira gute? Ntibamwemera. Ntabwo abantu bafite igikundiro ubundi bakwiriye gukundwa aribo bakunzwe, ahubwo hakunzwe abantu isi yerekanye, sibyo, ibaha igikundiro cyayo. Ntabwo abantu bavuga ukuri aribo bakomerwa amashyi, ahubwo hakomerwa amashyi abantu bavuga iby'isi ikeneye uyu munsi. Ntabwo abantu bahabwa amaturo n'amashimwe ari abakoze ibintu bikomeye, ahubwo abantu bakoze ibikenewe n'isi n'ibisi birangira ihaye inyiturano. Nubona rero abantu bavuga ngo wo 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 wo, bashyonyagiza, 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 ntabwo bivuze ko ari ukuri. Njyewe mbere y'uko tujya no mu bindi byose, Yego, hari abavuga ko ubusa. Ibaze uriye umuneke mu kwa mbere. Isobanukirwa. Ngo ntabwo ari ukwisobanukirwa, byose ni ukwisobanukirwa. Uravuga mu Njyewe myitwarire nakubwiye ko cyangwa mu mirire. Njye nakubwiye ko nzavugisha ukuri. Sibyo? Ntabwo nishimye, kandi niba hariho n'umuntu ubabaye, niba hariho n'umuntu ukunda aba bana, Imana, akaba akunda ivugabutumwa, akaba akunda gospel, ntabwo yakwishima, nawe yababara akagira agahinda yumvisha uko Dorcas ari kuririmba mu 2026. 2026 Dorcas afite visa. Umva ikintu kimbabaje. Urumva gituma njyewe mbabara, ntabwo mfite ikindi nanakora, si n'abana banjye, kandi niyo baba banjye nta kindi umwana. Nanakoraho umwana arakunanira, sibyo? Cyokora sindi, cyokora sindi n'Imana, kandi Imana nayo ishyira umuntu inzira ebyiri, akavuga ngo hitamo iyo ushaka. Hitamo iyo ushaka. Nta kindi rero nyine, kama mbaya mbaya nyine, uhombye agira gute? Arabimenya, sibyo? Ariko ikintu kibabaje, 2026 Dorcas afite visa imujyana muri Canada. 2026 Dorcas yurira indege. 2026 Dorcas abasha kujya muri salon de coiffure ihenze. 2026 Dorcas ahahira muri supermarket. 2026 Dorcas yisiga amavuta y'ubwoko ashaka. 2026 Dorcas yambara umwambaro w'ubwe ashaka. Ashaka. 2026 arya ibyo kurya yifuje. 2026 afite telefone igura ashaka. amamiliyoni. 2026 uwo akeneye amugeraho. 2026 Dorcas isi yose iramuzi. 2026 Dorcas ashobora kugushinyira sheke. Sheke. 2026 Dorcas afite konte y'amadolari cyangwa amayero. 2026 Dorcas afite diplôme. 2026 Dorcas azi kuvuga Ikinyarwanda, Igiswayire, Icyongereza n'Igifaransa. Urumva mvuze bike, mvuze bike. Birababaje rero kuba aribwo ari kuririmba nabi. Nibwo atari gukora siporo, Birababaje arabikora. kuba ari kuririmba nabi, kandi 2020 Dorcas atagira umwambaro, 2020 Dorcas, urumva, adafite n'igihumbi, 2020 Dorcas yisiga igikotoro, 2020 umusatsi ari injwiri, 2020 nta diplôme, 2020 avuga Ikinyarwanda, 2020 atazi idolari, 2020 arya imvange y'ibirayi n'ibishyimbo, 2020 anywa igikoma kitarimo isukari, Dorcas akaririmba neza, akizamura ijwi, abamureba, abatamureba bose bakuzura Umwuka Wera, bagashiduka bakavuga bati: "Uwo muntu uririmbye ninde?" Ukumva umutima wawe uranyeganyeze, ukumva ibinya biragufashe, ukumva ni Imana, ukumva ni marayika uri kuririmba, ukumva ni Umwuka Wera muri kuganira. None uyu munsi afite support document, afite matériel zose, Dorcas ari kuririmba. Ese pastor? Ubaye uri umuntu ufite Roho Mutagatifu, sibyo? Amarira, reka nze nkubwire. Reka nze nkubwire. Bwira ukuntu yari. Nzi neza ko abantu bantuka, ariko ntabwo njye byatuma n'akandi kibyimba ngo ni ukugira ngo na Yesu ntiyakunzwe. Ntabwo yakunzwe kugeza ubwo yarinze apfa, yakunzwe n'abantu bake, sibyo? Neza ari kuririmba neza Dorcas, nta kibazo. Ari kuririmba neza, ariko buriya erega, buriya iyo umuntu yitwa umukozi w'Imana, indirimbo cyangwa ijambo cyangwa kubwiriza, numara kumva ibiryoshye rero, duhite dufatikanya aba bana bacu, tubabwire basubire ku isoko, mudutekere nk'uko mwatekaga kera. Bajye no gushaka ibintu bakoresha. Sibyo? Mudutekere nk'uko mwatekaga None ko aba kera. bana mbere bari kumwe na Irene Murindahabi? Ntabwo bari kumwe n'Umwuka Wera Irene, ahubwo bujya Irene nawe yarabakwase. Reka nkurese iryo jambo: bari kumwe n'Umwuka Wera Irene, bujya nawe yarabakwase. Ubu noneho nta n'ikintu bakiri kumwe. Ntoyaza, ntabwo Umwuka Wera rega, Imana irinda bose. N'iyo ivuba n'imvura igwa bose, na ba Meddy buriya bari kumwe n'Imana, na ba Kingi James, na ba Celine Dion, n'abandi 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 n'abandi. Umuntu wese ugihumetse, Imana imutije ubuntu bwayo kugira ngo arebe ibijya mbere, nashaka kosore cyangwa arorere. Sibyo? Buriya abantu badafite amahirwe ni abari mu irimbi. Abo bo nibo Nibo byararangiye. Igituro cyabo Ariko twebwe, hagiye ariko hacecetse. twebwe nyine turacyafite amahirwe yose. Ariko abantu muve kufana, sibyo? Kufana, Muve mukunde. Nimukunde, sibyo? Nimumanze reka nkubwire. Mubwiza Iyo umuntu. mugiye kugura imyenda murayigera. Ntabwo ugenda ngo uvuge ngo nk'ubu ngubu hari imyenda kera abantu bajyaga bambara n'inkweto, ariko uyu munsi ujya mu mujyi warureba iyo marike ya kera ugasanga ubu ni pirate, ukayihorera. Ntabwo ugumye kuyambara ngo ngiye ngo nambara ngo Tigana, sibyo? Hari inkweto kera bitaga Tigana, uyu munsi Tigana ni bodaboda za purasitike, ntabwo wazambara, sibyo? Ibi rero Mbere twambaraga ibintu bitwa pacanga, ibipantaro bitadukwiriye, bitari kuri size. Ubu umuntu asigaye yambara ibintu biri kuri size. Ariyo mpamvu n'ejo bundi nabonye Dorcas, mbona yashyizeho agakanzu kameze neza kari ku ma taille, mbona ndetse na bamwe bahungu ku mbuga nkoranyambaga barimo kuvuga ubwiza bwa Dorcas, avuga ngo mbega ikibuno, ngo yewe ngo. Oya, ibyo ubwiza bwe n'ubw'Imana yamwihereye, n'ababuvuga ntabwo twajya kubaveba. Bavuga ibyo babona. Njye nibereye ku bihangano, njye mbakiriye mu ivugabutumwa, ndi kureba ivugabutumwa ryabo batangaje bagiye gukorera muri Canada, nka Vestina na Dorcas, batakegamiye kuri MIE cyangwa se ngo babe begamiye ku itorero rya ADEPR. Nje hano ngira ngo mbagire inama kugira ngo basubire mu nganzo yo mu 2020, nabo bafata indirimbo zabo icyo gihe baririmbye, ariya majwi niyo yari meza biriya bihe barimo. Mu mwuka nibyo byari byiza. Mbese wowe Sibyo? wagayijwe? Njyewe nagaye ibihe barimo, ntabwo nagaye uko basa. Ibyo si bindeba. Basa uko bashaka. Sinagaye uko bambaye, bambaye uko bashaka. Ngo rero Sinagaye uruhu, basa uko bashaka. Sibyo? Njyewe nagaye ibihe, icyo bita spirit. Nibyo wagaye. Igihe cy'umwuka barimo, sibyo? Ibyo bihe rero niyo moteri spirituelle isunika ijwi, ngewe nkaryumva, sibyo? Nkaryumva, naryumva nkahita numva ngo Dorcas na Vestina, nkahita mpengama nyine, nkavuga ati: "Uyu ni umuntu w'Imana." None ko hari abari kuza bakavuga ati: "Aho bana bacu aho." Reka nkubwire, sibyo? Bagafatira aho sha. Reka nkubwire. Ni ba Pratazi, bano bahanzi bo muri Tanzania, ninde? Ba Diamond. Namo ba Diamond. Diamond se Vestina amurusha abakiriya, abafana? Reka da. Diamond ndafite abafana. Afite abafana. Bantuza ba Bulldog ntibafite abafana? Bafite 50 Cent ntibafite abafana? Yego. Sibyo? Na ba The Ben. Oya, reka mve no ku Banyarwanda. Abo ni Abanyarwanda. Abo ni Abanyarwanda. Bari hano. Bari hano ntibafite abafana? Na ba Ni ukuvuga ngo rero ntabwo ubura abantu bo mu mwuka ufite, sibyo? Yego. Ntabwo ubura abantu bo mu mwuka ufite, ariko mu gisata cyacu cya gospel, mu gisata cy'iyobokamana, twebwe dufana umuntu, sibyo, uri mu Mwuka Wera, sibyo? Dufana indirimbo, dufana umuntu uri ibintu bye biri kugenda bishorewe n'imbaraga z'Umwuka Wera. Hari amagambo Yesu yavuze. Yesu yaravuze ngo: "Dore ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka y'isi." Naho rero abafana bashobora gukomeza kubagira nk'aba Bulldog, bagakomeza kubagira nk'aba Rihanna, bagakomeza kubagira nk'aba 50 Cent, cyane cyane ko iki cyanya bari kugenda bajyamo cyitwa isi ni nacyo kirimo abantu benshi rega kurenza iki ngiki turimo cy'ubwami bw'Imana. Ubwo Abizera ni bari bake. cy'umudendezo. Abizera ni bake, ariko icyanya cy'umudendezo kirimo amamiliyoni y'abantu baba. Buriya Vestina na Dorcas uzi basohoye injyana ya secular, bakarimba indirimbo z'isi, babareba. ushobora kubona indirimbo yabo mu isaha imwe igize miliyoni y'abantu, ariko iya gospel miliyoni ntabwo yabona kuko ntabahari, sibyo? Ntabahari. Urumva niba nko mu Rwanda kubona abakristo miliyoni bafite smartphone bashobora guhita bareba indirimbo bagakora like, ni bake. Ariko se ko numvishe wavuze kuri Dorcas gusa, wavuze kandi nabonye ari kumwe na Vestina mugenzi we, ni Dorcas wavuye mu murongo gusa cyangwa? Kuko numvishe uvuga Dorcas, ijwi wari ufite. Oya, Vestina na Dorcas ni groupe. Ni uko twavuze Dorcas, ni groupe, ni team yabo. Ariko tunagarutse ku tunashime nanone Imana kandi. Dushime Imana ko Vestina yabyaye akibaruka amahoro, ntitwumve inkuru mbi. Tunashima Imana nanone ko aba bana bongeye guhura, sibyo? Icya kabiri, tunashima Imana ko bongeye noneho no kwiyereka abakunzi babo. Icya gatatu, tunashima Imana nubwo bari kubivanga ariko ko bakibikora. Burya umuntu wese ujya uri mu kazi aba agifite amahirwe yo gukosora. Ubyina. Ubyina ajyamo aruta ubyina avamo. Avamo. Ubyina ajyamo aruta ubyina avamo. Avamo. Ubwo rero ayo nayo ni ibintu nabyo turabishimira Imana. Kandi ikindi nanone tunashima Imana ko ngira ngo yanabagiriye neza. Ni umugisha kubona abana bava i Musanze bakagera i Kigali, bakagera i Kanombe, bakagera muri Canada. Uwo nawo ni umugisha. Kandi uko abantu bagenda bitarura ibibazo erega buriya ngira ngo byanaborohererega buriya no guhindukirira Imana, sibyo? Ikindi gusa njye cyanteye impungenge, nabonye Vestina atambaye impeta. Hari amakuru muri iyi minsi yavugaga ko yaba abanye n'umugabo we Idrissa Ouedraogo. Tukavuga tuti: "Se Vestina nk'umuntu uje kuri social media, aje kwiyereka abakunzi be bwa mbere mu isura nshya, sibyo, kuba aje adafite impeta, sashaka ko abantu ku ikubitiro bahita bamubona koko atari marié? None birashushanya iki?" Oya, ariko ni ugutekereza, n'abantu banabitubwire no muri comment, kuko nawe yanavuze ati: "Ikibazo mu ngero cyose mukimbaze." Ngewe rero ntabwo ngiye kukimubariza muri comment, ahubwo nyimubarije hano kuri Byishimo Official. Kuki uyu munsi yadutangarije ko yibarutse, uba ari umubyeyi, sibyo? Ari umubyeyi. Ariko Dorcas mu kiganiro yakanyujijemo, ni uko dusigaye twanga gukoresha amajwi y'abandi kubera strike, abantu babaye babi. Abantu. Ariko yakanyujijemo aravuga ngo ndabona ngo uri single. Yakavuze ukuntu ngo ndabona ngo uri umwana muto, ngo ndabona Umwana muto. ngo ko ndabona mbese ashaka. Birashoboka ko nyamara hagati ya Vestina na Idirisa hashobora kuba harimo, oya, simvuze kumera neza, ahubwo hashobora kuba harimo inzira ebyiri, ku buryo kugira imwe twafata muri uyu mwanya byaba bigoye kuba Vestina ya, ariko ntabwo bizi Vestina avuye mu murenge we ubwe agira atya. Ati mwayibonye. Agira atya. Ndabizi nyine. None se Vestina, ntuzi ko iyo umugabo mubyaranye ahubwo uba uri fier noneho no kuba wambaye impeta? Yego nyine. Kuba rero Vestina ntabwo ari umuntu w'injiji. Ntabwo nari nitegereje. Sibyo, ntabwo ari umuntu w'injiji utazi ibyo akora, ku buryo twavuga ngo impeta ngo ashobora kuba ngo yayisize ku meza. Yari yayibagiwe. Urebye uburyo kiriya kiganiro cy'iminota 16 bakoze, ubona ko ari ikiganiro bateguye neza, ni ikiganiro beditinze neza, ni ikiganiro kirimo buri matériel yose. Yari yayibagiwe. Bari ba oya, ntago bishoboka, ntago bishoboka. Ariko wowe n'ubundi uri umuntu mukuru, uri inararibonye. Ntago bishoboka. Wabonye nyamara wa mungani, wowe uri umuntu mukuru. Njyewe mba nabirebye, nkashyiraho point d'interrogation, question mark, nkavuga ini. Ntabwo njye nakuveba. Birashoboka ko nyamara uru rugo, ubuzima bwa Vestina na Dorcas, bashobora kuba bagiye kwiberaho ibintu byabo. Cyangwa se nanone pasiteri Vestina akaba yarabyibushye, uzi ko buriya iyo Akabyibuha se akabona amafaranga yo ku mbese iyo ubyibushye impeta urayita. Iyo umuntu yasezeranye akiri muto, akabyara cyangwa se akagira ubuzima, akafata ibiryo akamera neza, arabyibuha n'intoki zikabyibuha, impeta ikaba Oya, icyo gihe none se twebwe izi twambaye n'izo twasezeranye twambaye? Uragenda ugakoresha. Kugura indi ntabwo ari ibintu bigoye, uretse ko nyine abantu bahita batubwira ngo ibyo ntibibare. Dore icyo mpfa n'abantu rero, dore icyo mpfa n'abantu rero, dore ikintu mpfa n'abantu. Vestine aba yavuze ati: "Ibintu murabona mutubwire," akanavuga ati: "Kandi munadusengere." None abantu tuba turi kubereka ibintu bagomba gusengera, ubu agiye kuza kutubwira ngo aba bana ngo mubaveho, ngo mubareke, ngo tubashakaho iki? Turabashakaho agakiza, turabashakaho indirimbo nziza. Twarabariye twumva bararyoshye, ntabwo dushaka kubatakaza, sibyo? Iyo uvuze Vestina numva ihema, iyo uvuze Vestina numva ibuye ryo kwizera, iyo uvuze Vestina numva numva umutaka, iyo uvuze Vestina numva ya ndiri basohoye ejo bundi yitwa ngo ikira, bambaye imyenda. Yitwa Yebo Yebo. Yebo, numva Yebo, sibyo? Ariko naho buriya Yebo bari barafashwe, sibyo? Bari barafashwe, sibyo? Bari barafashwe. Ariko tuba tuvuga ngo ibyo bintu ntibiga buri. Ariko pasiteri, baje basa neza baba nawe. Oya, barasa n'amafaranga, barasa n'amafaranga. Erega muri erega muri MIE, erega bahuriyemo n'inzara. Bahuriyemo n'inzara. Iriya ni ikosi, buriya MIE ni nko muri ADEPR, sibyo? Ni nko muri ADEPR. None se ni nko muri ADEPR, umva abantu bose baba baragiye babamo babarira, sibyo? Aba ari ikosi nyine, ni kwa mapambano. Ese muri ndabe yakubitaga turuwasa ku kwezi? Amasezerano se yagiye ahagaragara uko yari asinye, ko avuga ko buri muntu MIE igomba kubaha 300,000. Buriya buri muntu amuhaga turuwasa undi. Oya, zishobora kuba ari turuwasa yahaga Vestina na Dorcas, ubwo bakigwariza. None se ubwo urumva 300,000 muri iki gihugu cy'u Rwanda, urumva birimo communication, bikabamo déplacement, bikabamo amavuta meza, ugakoresha umusatsi, imyenda myiza, ntabwo byavamo, sibyo? Urumva rero iriya imyaka ingahe bamaze hariya muri MIE, ese 300 wabijera ukazagura ipikipiki, sibyo? Urumva oya, nanone kandi nk'umuntu w'umuhanzi uba ugomba no kubaho nk'abahanzi. Urumva rero 300,000 rero yari makeya. Urumva, ubu rero bageze, niba umuntu arakatisha tike ya 1000,000 cy'idolari akerekeza muri Canada, ntaza kugira ngo ni mwene nyina wa so cyangwa ni mushiki wa so, sibyo? Baje basa neza. Barasa n'amafaranga. Hasi yambaye neza. Turagira ngo rero iriya sura y'inyuma n'iy'umutima bise. Bise. Noneho n'ibihangano nabwo bere gushaka gukora ibintu bashaka kugira ngo Na comment nabonye, mbona umuntu aravuze ati: Dorukasi. Dorukasi Dorukasi arimo kuririmba. Biriya bijwi arimo kuririmba ntabwo ari sawa. Nari nayibagiwe. Yiririmbira agasuparano nziza. Aravuga ati: "Ibyo bintu fata soprano yawe, tina umuharuto, uririmbe neza, Umwuka Wera aza." Ibyo bintu kuvangavanga, ibyo bintu kuvangavanga. Erega biriya ni ibintu bibonye muri comment, bajyamo bayizirebe. Biriya ni système. Naho Système. mu bindi biganiro. Reka tubwire abantu bagende bajye kuri Vestina na Dorukasi, ni channel nshya iriho ibiganiro bitarenze bitatari batari bine. Noneho kandi bakore subscribe kuri channel yabo nshyashya ya YouTube, mukore subscribe kuri TikTok yabo, nayo ni Vestina na Dorukasi, Instagram nayo ni Vestina na Dorukasi. Hose mu following aba bana, tubashyigikire, tubatere imbere, tubateze imbere. Kandi nta mutsibo Vestina, ntabwo nta soni, umubyeyi yambara impeta. Hey, ugiye kwiyereka isi yose ugasiga impeta, twarafashe inkwano tukakunywera ku mugaragaro, ugashyingirwa, ukabyara. Ambara impeta, nta soni, bamenye ko uri umugore. Nugusengera gusengera, amenya ko uri umugore wabyaye. Igicura gushyiramo. Hey, reka duhure n'abantu mu bindi biganiro biraza gukurikiraho. Ibiganiro byacu nakagaruka. Cawu cawu.